uriya mwana ariko ndashaka kuzamushaka namubwinisha aryamaze nkukubita iboko bitanu by'ubuginga bigushiremo umutunguru uti huwa yandi hwata Bruce Melodie nabigusubiza iyi modoka nzayitanganya umuntu ayitwarira ubusa nakabwira intishagarara ushaka kuki utinyuka so gakora mu bwanwa bwaso ubikorera iki n'ubujiji yego ngenda mubabariye muhanaguyeho ibyaha abanza ajya kwishuri yige amara y'imyaka 3 yige arangize segonderi nubwo ajya primaire yararangije mbese yo ntabwo mbizi uramwana buri imbwa irota nabi ukajya guhiga imbwa kuko biriya kuvuga ngo ndaguha urugero baravuze ngo koko studio ngo yagiye kuririmbayo ese koko studio kwegeza aririmbayo ugeze ubona hari usibye kuvuga ngo ubuse ngiye kukubwira ku ruhande rwawe akuvuyeho yatatse abandi bira ni ibiki ubibona gute oya reka nkubwire yego buriya mu Kinyarwanda nabikubwiye abona uriya mwana n'umwana kiri muto mu buzima bwo kwishakashakishiriza ndavuga wa Bruce Melodie umwana muto ntago wafata urugero nka uretse nanjye giye kuko genda urundi rwego yego ntago wafata wenda reka mvuge Bruce Melodie mugereranya nabo uvuze Bruce nani Medina de Ben Medina umuntu Bruce Melodie ntago yagera no kuri ana kimwe cya gatatu cyageraho kuko urabona none se Medi cyambere ni umuntu ushobora guhasoringa nona agakora manuvazi akagenda twamubonye hariya muri Wasafi akora Wasafi yateguye festival yaririmbye indirimbo hariya jyana bamusimbura Bruce Melodie niyo wavaha ukagenda ukamubaza mu kindi gihugu wenda usibye ko bakubwira bati tumubona nk'umuhanzi ariko ntibakubwira bati tumubona nk'umuhanzi ukomeye yego wabyumvishije kuko biriya kuvuga ngo ndaguha urugero baravuze ngo koko studio ngo yagiye kuririmbayo ese koko studio kwegeza aririmbayo ugeze ubona hari usibye kuvuga ngo ubuse ngiye kukubwira ningoro numvishije reka nkubwira ubuntu bwaho bw'ubugaragu babuki nta ubundi narakubwiye nta mwami warwana n'umugaragu nta mwami warwana n'umuja ariko no kundeka ibyo byo byari byiza nena namubwiye ntuzanapfukame hari usaba imbabazi nzanamubabara n'ubu niyo twahura nakabwira intishagarara ushaka kuki utinyuka so gakora mu bwanwa bwaso ubikorera iki kanakana ariko nanone kadukire bakuru bako bari barakaruta Medi koko wamuvugisha ukuri Medi niwe muntu ufite indirimbo yarebwe cyane mu Rwanda slowly oya tureke no kuri nuko yagize indirimbo ndumva indirimbo yarageze no kuri za miliyoni 10 oya iri muri 45 okay none se tureke nibyo Medi avuya agiye gukora urabizi bara jewe je nabaye Tanzania shira gihugu nakivukiyemo bara abakaritas uburyo biyemera Imana imbabarire wenda nubwo nkoresha ya terime yacu y'abataramu yego uburyo biyemera bara batize di bara abatipe bakora muri za Wasafi none kugira ngo bafate umwanya babwire Medi bati ngwino nubwo yaririmbe nubwo yahagarara gusa akavuga ati nitwa Medi ureke bya bindi bavuga ngo yaririmbye indirimbo imwe ayo maze abandi ko batagiye ngo baziririmbe hanyuma de Ben yego ubu tuvugisha ukuri urebye uriya de Ben uburyo ari hasara uburyo uriya mwana yishakashakishiriza ngaho yagiye muri ubundi yari koranye n'uyu mugore wa Edikenzi indirimbo n'indirimbo zunanarebye uburyo arebwa na international scene ye ugashyira kuri international level gusa koko uri mwana Bruce Melodie uratinyutse wise bakuru bawe barana abantu bamuruta abanebwe ngo abanebwe uriya mwana buriya kubura umujyanama ni bibi uriya mwana ndashaka kumushakira umujyanama niba byaramunaniye kuririmba uriya mwana yararirimbaga afite n'ijwi yego agize biriya bintu byaririmba none atangiye no kugira kongera gutuka abantu bamukuriye usatuvuga tukabana abantu bataramu nk'abariya niyo mpamvu njya nkubwira nti bariya bana bitwa inkirabuheri kandi ikibiterana ubujiji uriya mwana ntiyize nta shuri kuri urabizi nta shuri uriya mwana niyo wamubwira utagarara imbere y'abantu uvuga icyongereza iminota 10 ntiyabishobora
ariko yarize agera mu wa gatatu oya yarize niba yarangije mu wa gatandatu oya tureke 10 mubwira 2 mubwira 2 uriya mwana ariko ndashaka kuzamushaka namubwinisha aryamaze mu kubita iboko bitanu by'ubuginga bigushiremo ubu umuntu muzima afite ubuginga uriya mwana umuginga bivuze iki kuri kariyeri ye rero n'ubwana kariyeri ye barimo arayica arimo arikura abafana none se abo bafana bamufanaga nibo banafanaga The Ben na Meddy ugiye gutinyuka bakuru bawe ngo bisenga abanebwe sha urabatunze abana bigejeje hariya abana barasituraguringa Meddy araza akajya hakongera akajya ari Kenya yongeye yagarutse arashakisha uburyo afata market y'umuziki ahantu hose ugatinyuka ukamutinyuka ngo umunebwe ariko ubwo umuntu wamuhaye ikiganiro akemera kuvugira iryo jambo kuri atuka abantu ngo numunebwe ninde bisa nkaho ari umuntu barimo kuganira akamurikodinga uwo muntu ariko nawe n'umugome yaramuraburije nyine nka gutya ukampamagara kuri phone yanjye tukavugana nkakubaza nkahita nkurikodinga ninde zo umuntu ntago muzi ariko hari izina nyine ritangira izina ritangira nirihe ntago ndizi wowe umuntu ashaka utangira wagira ngo niba nabyumvishe nabi nabyumvishe neza umvamo izina Emi sinzi uburyo ngo Emi ngo reka nkubwize ukuri akantu kameze nyine gutyo Emi ubwo se wa munyamakuru wawe undi wigeze niwe se abana baretse bashatse amayisha mu bundi buryo naho hari nandi makoremo kuza avuga karimo gushaka gutwikira ndiyumbo yitwa Bad akaba yabicishe mu ziranze aya ntago ari uko babigira Bado uriya mwana ni umwana ugishaka kugira ngo ahaguruke aracyakamba cyane ntago yavangwa agira igoma abona icyo avuga umuvanye utijya mu bibiri jyabo yaririmbira n'abanyarwanda umuvanye utijya muri Amerika ntiyavanko ngo agende ajye muri Amerika bamubwiye bati ngaho n'urugero bakamubwira bati who are you and what are you uzakimubaza icyo umutungura uti who are you and what are you Bruce Melodie nabigusubiza iyi modoka nzayitanganya umuntu ayitwarira ubusa wenda kubwira ngo numubaza ngo who are you and what are you ibyo bintu ko ari bibiri akabigusubiza Bruce Melodie iyi modoka uzazuyifate nge nyitangira ubusa dore va nawe ugende mubaze bura n'abana bura n'ubwana bura ubugikamba ntaramenya ibyo ashaka noneho barakabwiye bati warabyimbye kati ndakomeye kati super kati Bruce ntuzarye kati Meddy kati The Ben ariko se karambwiye kari muri lockdown yego muri lockdown ati ngiye kwitwa n'inzara izina ryawe ubu niryo rivugwa lockdown ni wowe ugezweho niko nakubwiye ubu se ubwo yarakwiyamagara ko bangiye kwicwa n'inzara uriya yampamagara antumaho abantu umuja se ajya ahamagara umuja ko ashaka ikege ubu wowe waba ushaka kuvugana n'umuyobozi ugahamagara umuyobozi cyangwa ushaka kugera ku muyobozi ukamutumaho umuyobozi ariko ndamukunda ni umuja uzavamo umugabo niyitwara neza akamenya guhakwa arabura iki akahakwa neza nzamutungisha nkuko ntungisha abandi nawe urabizi yego nahakwa neza akitwara neza agahakwa agakora nkuko bagenzi be bandi bahatswe bakabaho bakaba abagabo wabyumvishije ariko nigashaka guhakwa nabi kakarengwa kagakora mu bwanwa kamwana ukora mu bwanwa ase ntago yemera ko ari umuhanzi ukunzwe mu Rwanda reka nkubwize ukuri yego n'ubu ndabisubiramo umuhanzi ukunzwe umuntu kuri iyi si ukunzwe muri kariyeri cyangwa mu byo akora umurebera ku bintu bibiri tuve kuvuye ama views umurebera kuko ameze ndavuga economically afite iki yego nicyo ashobora kwereka abantu afite izi asset afite investments wabyumvishije yego wabyumvishije ariko uri hit uretse n'amafaranga nanjye nibyo nakubwiraga uretse hit ya mbere ni iyi hit ya mbere ni uko ufite amafaranga noti nta kindi ntayafite se ntabwo mvuga ko atayafite kuko nanjye mvuze ntabwo mvuze nkaho nshatse kwerekana yuko akora ubusa yego arimo arayashaka ari no mu nzira nziza guhakwa arahakwa neza ariko atangiye kwibagirwa guhakwa atangiye gushaka kurenza akaguru abatumye ab'umugabo wabyumvishije muri make yibagiwe aho kariya kana ndagakunda pe kirwanyeho gahera ku busa yego ejo bundi no muri lockdown niyo mpamvu wabonye mubona afashije nagafashije kuramufashe se buryo kandi aramutunze konseri zaragaza akavuga ati ngiye gupfa nkamubwira ni ngaho mvuga vuga izina rya super manager uramuke
kuko urabizi izina ryanjye urivuge nabi ubaho ariko ikimbabaza cy'uriya mwana atangiye kurengwa ntabwo wakwita bakuru bawe ngo nabanebwe wituta umuntu umunebwe utaramubeshejeho utaramugaburiye utaramutunze noneho hari nawe watangiye kukwereka none se Medi na Debene aho bakandagiye naho bageze na network abafite uriya mwana yari yanagira na kimwe cya kabiri cyabo cyo kuyigeraho Ruhise atinyuka atakavuga ngo nabanebwe uratuka umuntu ngo numunebwe ariko umunebwe uzi cyari cyo mu cyongereza ni umuntu bita Rezi ni umuntu urawudanye Rezi sasi y'umuntu akwise ngo ni Rezi widage nyine uraho umeze ukuntu nyine pe nabyo rero nagira ngo nkubwire uriya mwana buri imbwa irota nabi ukajya guhiga ingwe imbwa irota nabi bugakijya guhiga ingwe iyo igeze ku ngwe ikibona ibonera ku ngwe icyo ingurube ibonera mu basilamu yego buri ingurube iyo iri mu basilamu nibwo imenya agaciro kuko yanzwe koko nibwo imenya ko yanzwe itibona ko yanzwe nibwo ivuga iti ndi itungo ryanzwe ku isi iyo iri mu basilamu nawe rero buriya ubyo bavugaga ngo arakunzwe arakunzwe wigeze kubona ntakunzwe ahubwo niwe arashukwa kandi agashukwa n'ubujiji ngenda mubabariye muhanaguyeho ibyaha abanza ajya ku ishuri yige amara y'imyaka 3 yige arangize segonderi segonderi nubwo ajya primaire yararangije mbese yo ntabwo mbizi buriya n'ubwana bwaho bw'injiji ishuri ntikagiyemo kabonye udufaranga ararose super mu bandi bantu rero ubushize nakoranye ikiganiro n'umuntu abwana bw'injiji ariko mana buriya usko byakubabaje cyane Martin Luther King ngo bita Martin Luther King the American Black Freedom Fighter umuntu uharaniye uburenganzira bw'abanyafurika birabura muri Amerika Martin Luther King yaravuze ngo there is no stupidity like ignorance ngo ubugoryi bwa mbere ni ukuba injiji mu mutwe uba mwana ni injiji nicyo kibimutera umuntu ukora hiti zingana kuri abinjiji gute aba bana oya hari igihe ubinjiji ugakora none zubu ugiye ukiyambura ubusukanyara hariya muri rompuwe yo mu mujyi ntiwabona hiti site ushaka none se iyo hiti yaba ari hiti nziza cyangwa ari hiti yo kukubona nk'ikigoryi nawe yanyaye muri rompuwe none se nakubwiye ni uza abantu kukwinjoyinga nibyo bamukorera akagira ngo arahitinga buriya rero ibyo bavuga ngo arakunzwe ntakunzwe ahubwo abantu baramwinjoyinga mu kinyarwanda ni kuvuga iki nyine abantu baramwumva baramwishi benjoyinga ibyo akora nakubwiye ngo ugiye ugafata none ahangaha ubonye abantu bambaye ubusa bagasambanira hariya muri stade Amahoro abantu babareba nabo abantu bahitinga none se babishimiye ibyo bakora cyangwa baba mu cyongereza byita to mock they can mock them kuba mockinga mu giswahili turavuga ngo ni kuwazihaki umuntu kukureba akakwinjoyinga ariko akugaya ababazwa ni ugatayiwe nkuyu koko nibyo rero bamukora nibyo bamukora bamara kubimukora bakavuga ati kubera bwabujije ntamenye ibyo barimo kumukora ahubwo ubujiji ignorance akavuga ati ubu ngubu natwe ngogire icyo mubwira mbabara ugira ikintu mubwira muri umunange najye kwiga niba adafite nuko yiga nzabimufashamo rwose ndabyemeye uwo musada wenda wemeye nasubira mu ishuri aherehe yiga aherehe harya agarukiye mu kanga mu kane primaire niko wavuze mu gatatu mu kanga yarangije segonderi ndakeka ngo iki kandi wari wavuze ngo yageze mu kabiri nigeze kuganira n'umuntu wamubereye diregiteri ambwira ko ariko ari mu uriya mwana arabura abajyanama uriya mwana ntabwo watinyuka arabura nkawe uriya mwana uratinyuka ukita abantu b'abagabo banebwe abana shaba barimo barahasoringa barambuka imipaka bagaruka bashakisha bagira ngo babeho ejo batazabimbwa ngo basebe barashakisha ifaranga umunsi n'inzoro they work sleeplessly wowe ugatinyuka ukita abantu b'abagabo ngo buriya se nka buriya ni uko ari igihugu cyacu cy'u Rwanda gikurikiza amategeko ari nk'ahandi aho umuntu ahita ajya kwihanira uko umuntu akuzaho vuba nkatwe igihe mbazagenda aciye ahantu henshi hari nko mu bihugu byo twagiye tubamo
hari igihe umuntu avuga ati reka nkora action ubwo leta niza nzayirespondinga nzasubiza bari abana bamanutse cyangwa ntibamanuke bagakoresha network rega bari nabo bafite network zabo nabo bafite network bakavuga ati reka dukoreshe network none tumuhane ari ibintu bitatu narabivuze yego bituma umuntu ibyo yaragezeho bimucika icyambere no kwibagirwa aho wavuye icya kabiri no kwirara icya gatatu no kurengwa yego ibyo bintu ukarengwa ukavuga utaha cyangwa ukibagirwa aho wavuye ikindi cyangwa ukirara utundi umugabo nta wanshobora ubundi umugabo uzarebe naguhaye urugero rwiza rw'igihugu igihugu iyo gifite amahoro nibwo urumva wahamagara gande ndimo guhamagara amaji telefone yanjye ndabona ari mu kazi uba ari munsi ya firigo umva igihugu uzarebe buri gihe gifite amahoro nibwo gitegura intambara yego kubera iki se gitegura intambara kugira ngo nuko kiba kizi uko ari ubuze kudobya amahoro akira uvuze ijambo ryiza nuko kiba kizi ko hari uhangayitse kubera amahoro gifite kigategura iki intambara noneho bigatuma n'ibyo n'ubushobozi bundi kitari gifite wenda kiyorganizinga kibushaka noneho bakavuga ati kira wezo lazima tuutumiye aza rero nk'uyu mwana nawe aho yarageze yarakwiriye kwiyorganizinga akora ibintu bihangana ahubwo none akanabategura wenda atangiye kujya mu mabifu aratuka Meddy aratuka Debeni atinyutse se superman ajya mukoze mu bwanwa